kugira ngo abantu bazakubone biragoye, mbese ni ugucuruza, ntabwo mbizi, ariko wibuke ko iyo mpano ari Imana yayiguhaye kandi yayiguhereye ubuntu, nawe wari ukwiye gutangira ubuntu. Iyo intorezo idakora iragimba. N'umuntu w'Imana iyo adakoresha impano ziri muri we zijya zizima, ntizibe zikibasha gukora. Zaburi nshya. Mwiriwe neza, amazina yanjye ni Alice Rugerindinda. Ndashima Imana ko impaye uyu mwanya kugira ngo twongere tuganire ijambo yashyize ku mutima wanjye. Reka dutangire dusenga. Mana, turagushimye kuri Imana nziza, tugushimiye aya masaha meza uduhaye ngo twongere tuvuge ibyawe. Ijambo ryawe turarikunda kuko ryaraduhinduye, kandi ntabwo ryaduhinduye gusa, ahubwo rikomeje no guhindura n'abandi baryumva. Umugisha abagiye gukurikira rino jambo, kandi ubwo ubagendera nanjye ntusige, nkugireho umugisha muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, amen. Uyu munsi hari ijambo Imana yashyize ku mutima wanjye, ndetse sa nkaho ndimaranye iminsi. Ni ijambo rifite umutwe uvuga ngo ndakwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake. Iri jambo ndimaranye iminsi, narivuzeho numva rikomeje kugira imbaraga, aho Pawulo yandikiraga Timoteyo amubwira ngo ndakwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo. Imana ishimwe. Ubwo rero ni iri jambo tugiye kuganiraho, kandi ndifuza ko tuza kurisoza buri muntu yasobanukiye impano y'Imana iri muri we, kuko hari n'igihe umuntu abaho atazi ikintu bita impano icyo ari cyo, atazi ngo mbese impano Imana yampaye bimeze gute, akaba atabizi, atazi impano z'Imana zikorera mu itorero, atazi ko impano zirerwa, atazi ndetse ko n'impano ishobora kuzima, ariko ko uhereye umunsi yagombye kwatsa impano Imana yashyize muri we. Nimvuga impano, hari impano zisanzwe zo mu buzima bwo hanze, ibyo bita talents, hahandi umuntu akaba wenda azi kuvuga cyane, umuntu akaba azi kuyobora imihango y'ubukwe, umuntu akaba azi gucuranga, umuntu akaba azi gutwara imodoka. Hariho impano zisanzwe nyine bakavuga turiya muntu mu mwihorere, iriya ni impano ye. Nge rero izo nshaka kubibwirira ni impano z'umwuka zihabwa abanyamwuka, zagombye gukoreshwa n'abanyamwuka. Ubwo rero harimo abatazi ibyo ari byo, ariko hamwe no kugenda tuganira, ndizera yuko tuza gusoza twabyumvise. Imana yacu ishimwe. Reka twifashishe urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, ni ibice 12 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Nashimye gusoma iyi mirongo kuko ntekereza ko wenda abantu bose ibyo bintu by'impano batabyumva kimwe. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo, bene data, ibyerekeye impano z'umwuka sinshaka ko mutabimenya. Muzi yuko mukiri abapagani mwayobywaga mukajya ku bigirwamana bitabasha kuvuga uko mwabijyanwagaho kose. Umurongo wa 3, nicyo gituma mbamenyesha yuko ari nta muntu ubwirijwe n'umwuka w'Imana uvuga ati Yesu ni ikivume, kandi nta muntu ubasha kuvuga ati Yesu ni umwami atabibwirijwe n'umwuka wera. Icyakora hariho impano z'uburyo bwinshi, ariko umwuka ni umwe. Kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, ariko umwami ni umwe. Hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana ikorera byose muri bose ni imwe. Umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka, kugira ngo bose bafashwe. Umwe ku murongo wa 8 havuga ngo iki? Umwe aheshwa ijambo ry'ubwenge n'umwuka, undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya, undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera, undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara, undi agahabwa gukora ibitangaza, undi agahabwa guhanura, undi agahabwa kurobanura imyuka, undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi, undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose
uwo mwuka umwe niwe ubikorera muri bo, agabira umuntu wese uko ashaka. Imana ishimwe cyane. Tuba tumaze iminsi ku mbuga nkoranyambaga wenda twumva ubuhanuzi karabaye, ibintu bimeze gutya, ariko ni byiza ko n'abantu b'Imana bazajya bigishwa n'ibintu bimeze gutya, abantu bagasobanukirwa iby'impano z'Imana zikorera mu bizera. Imana ishimwe. Ubwo rero Pawulo yandikira Abakorinto aravuga ati sinshaka ko ibijyanye n'impano z'Imana mutabisobanukirwa, kuko buri wese akwiriye guhabwa ikimugaragazaho umwuka. Imana ishimwe. Mu kwezi kwa gatanu twaganiraga ku bintu by'umubatizo w'umwuka wera. None rero iyo umwuka wera aje, hari ibintu bita impano ajya ahereza abujujwe umwuka wera. Imana ishimwe. Hari ukuntu umuntu aba yarakuriye mu itorero cyangwa se mu idini ritajya rivuga ibintu bijyanye n'umwuka wera. Ku bw'ibyo kumubwira iby'impano, kuba yabona umuntu avuga mu ndimi nshya bakumva ni ibintu bidasanzwe. Kuba bamubwira ngo umuntu ni umuhanuzi arahanura akavuga ibyenda kuba, akumva ni nk'ibishyitsi muri we. Kuba bavuga ngo umuntu asobanura indimi zitamenyekana akumva ntibibaho. Ariko uhereye umunsi twifashishije ijambo ry'Imana, nagira ngo nkubwire ngo iyo umwuka wera aje ajya azana n'impano z'Imana. Imana ishimwe. Ngo buri muntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka. Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Ikintu cyo nabonye ni uko bavuze ngo ni umwuka uzitanga. Imana ntihabwa icyubahiro. Umwuka wera niwe utanga impano, kandi buri wese akamugabira uko ashaka. Ntabwo abantu bose ari abahanuzi, ntabwo abantu bose bafite impano zo gukiza indwara, ntabwo abantu bose bafite impano zo kuvuga mu ndimi nshya, ntabwo abantu bose bafite impano zo kuvuga ijambo ry'ubwenge. Ariko ijambo uyu munsi nakuzaniye ni irikubwira ngo Imana iragushakaho ko watsa impano iri muri wowe. Imana ishimwe. Ubwo wenda turi buze kwibaza, mbese umuntu abwirwa n'iki impano iri muri we? Kuko hari ukuntu umuntu abaho akaba aba mu rusengero gutya gusa, ariko utamubaza ngo ni iyihe mpano iba muri wowe. Imana yacu itugire neza. Ubwo rero tukiri muri iri jambo, nuko nakubwiraga ngo impano z'Imana wahawe ntabwo ari izo gutaba, ahubwo zisese zake. Iri jambo riri hano mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, ni igice cya mbere ku murongo wa 6, aho yamubwiraga ngo nicyo gituma nkwibutsa gusesa impano y'Imana ikurimo ngo yake, iyo waheshejwe no kurambikaho ibiganza byanjye. Imana yacu ishimwe. Nasomye muri bibiri ijambo ry'Imana, reka wumve ukuntu ikinyarwanda cyaho kivuga, wenda biri buze gutuma twinjirana muri iki kiganiro nawe ubyumva. Bavuga ngo iki? Ngo niyo mpamvu nkwibutsa ngo umere nk'uwatsa umuriro, ukangura impano ikurimo Imana yaguhaye igihe nakurambikagaho ibiganza. Imana ishimwe. Ngo mera nk'uwatsa umuriro. Niba warigeze uba ahantu batsa umuriro, kwa kundi bakoranye inkwi bagasukamo agapeteroli se, cyangwa se bagashyiramo uduti dutoya bagahungiza umuriro ukaka, n'aha ngaha niko Pawulo yandikira Timoteyo yamubwiye ngo mera nk'uwatsa umuriro, ukangura impano iri muri wowe. Ntabwo mbizi, sinigeze njya muri detaye ngo menye niba kuko Timoteyo yaragaragazaga ubusinzire bw'impano, ariko Pawulo yanditse amwibutsa. Burya iyo wandika wibutsa umuntu, nuko icyo kintu aba yari asanzwe akizi, ariko agasa nkaho yakibagiwe. Pawulo aramubwira ati umva, ndashaka ko watsa impano iri muri wowe ikaka, kuko iyo yatse, Bibiliya yambwiye ngo iki? Ngo buri wese ahabwa ikintu nk'ikimenyetso kimugaragazaho uwo mwuka. Imana yacu itugire neza. Barasobanuriye ngo iyo intorezo idakora iragimba, n'umuntu w'Imana iyo adakoresha impano ziri muri we zijya zizima
ntizibe zikibasha gukora. Nk'uko icyuma kidakata kizaho umugese kikagimba kikaba kidashobora gukata, niko n'umuntu udakoresha impano z'Imana muri we zigeraho zikagimba cyangwa se zikazaho umugese, ku buryo abantu bari bakuzi ukorera Imana basigara bakureba bakabona bya bindi bitakiri muri wowe. Imana yacu tugire neza. Muri Petero wa mbere ibice 4:10 haravuga ngo, kandi nk'uko umuntu yahawe impano aba ariko muzigaburirana nk'uko bikwiriye ibisonga byiza by'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Navuze ngo impano zisanzwe harimo iz'abantu bavukana bakajya bavuga ati ni ibintu yavukanye, yavutse azi kuvuga neza, yavutse azi kwandika neza, yavutse azi gukora ABCD, ariko ibindi kwivugira ni impano z'Umwuka Wera kandi zitangwa n'Umwuka, zigatangirwa ubuntu. Imana yacu ishimwe. Harimo ngo umuntu umwe nasomye hano mu Byakozwe n'Intumwa ibice 8, ngo hariho umuntu witwaga Simoni, ngo yahoze ari umukonikoni, ngo igihe kiragera ngo ba Petero barimo bagenda ngo mu gace k'iwabo, ngo agiye kubona bamugezeho nawe ngo arihana arabatizwa. Imana ishimwe. Noneho ngo igihe kimwe ngo agiye kubona ngo abona ba Petero hari ukuntu bari kurambikaho abantu ibiganza bakuzura Umwuka Wera, ngo nawe ngo ajyana ifeza ngo arazibashyira, ngo arababwira ati nanjye nimumpe kuri izo mpano kugira ngo nanjye uwo nzajya ndambikaho ibiganza nawe ajya ahabwa izo mpano nk'uko nguko bigenze. Nuko ngo Petero aramuga ati pfana izo feza yawe kuko wagize ngo impano y'Imana iboneshwa ifeza. Imana yacu tugire neza. Njya numva abantu bavuga ngo arizo bajya gushaka muri Nigeria, ngo izo gukora ibitangaza, ngo izo gukiza indwara, ngo izahehe, ariko ntabwo impano z'Imana bazibonesha ifeza. Oya, ni impano Umwuka Wera ajya ahereza umuntu wihannye kugira ngo ashobore gukorera Imana, hanyuma Imana ikabigushakaho ko wakwatsa iyo mpano iri muri wowe kugira ngo ibashe kubyara umusaruro. Imana yacu tugire neza. Tukiri kuri icyo ngicyo rero, ngo hari abantu bagurisha impano. Bibiliya yarambwiye ngo twaherewe ubuntu tujye dutangira ubuntu. Imana yacu tugire neza. Wenda reka mvuge kuri icyo kintu cyo kugurisha impano. Hari igihe umuntu Imana iba yaramuhaye impano yo gukora ibitangaza, ariko kuko Imana yamuhaye iyo mpano idasanzwe akajya yumva ari umuntu udasanzwe, kugira ngo ahaguruke nuko imodoka zikomeye ziza kumutwara zikaza zimushagaye, yahagera bakabanza gukoma mu mashyi, yahagera abantu bose bakabanza guhagarara, ibintu byose bigacika. Ariko ni impano wahawe n'Umwuka Wera, kandi Bibiliya yakubwiye ngo waherewe ubuntu ujye utangira ubuntu. Imana ishimwe. Hakaba hariho umuntu wenda uririmba abantu bagafashwa, Imana ikaba yaraguhaye impano nk'ijambo ry'ubwenge, Imana ikaba yaraguhaye kuririmba neza ku buryo nufata mikrofone uririmba bagira ngo ni marayika w'Imana umanutse. Igihe cyagera kuguhagurutsa bikaba ikibazo, babanze baririmbe bakwinginge, babanze bakugire gute. Simbizi inaha i Kigali, sinzi niba n'ahandi hose bihaba, ugasanga rwose umuntu yashyizeho ibiciro akavuga ati niba aya mafaranga atabonetse ntabwo nshobora kuza ngo ndirimbe, niba bitameze gutya ntabwo nshobora kuza. Ariko iyi mpano ni Imana yiguhaye kubw'ubuntu bwinshi busaga, twemewe n'Imana ihoraho kubw'ubuntu bwinshi busaga, twahawe gukorera Imana. Niyo mpamvu wari ukwiye kubikora ubikunze, atari ikiguzi, atari ukukwinginga, kuko ni Imana yaguhamagaye. Uyu munsi ukaba ucuranga gitari nka kwa kundi Dawidi yajyaga acuranga ngo imyuka mibi iri muri Sawuli igahunga. Ayiwe wagombye guprofita icyo kintu cyiza Imana yaguhaye, maze ukajya ucuranga imitima y'abantu yarinaniwe ikaruhuka. Ariko nubwo Imana yakugiriye neza ikaguha ubushobozi ukamenya gucuranga, ikaguha ubushobozi ukamenya kuririmba,
kuririmba, ikaguha ubushobozi ukamenya kuvuga ijambo ry'Imana, kugira ngo abantu bazakubone biragoye. Mbese ni ugucuruza, ntabwo mbizi, ariko wibuke ko iyo Mana ari Imana yayiguhaye kandi yayiguhereye ubuntu. Nawe wari ukwiye gutangira ubuntu kugira ngo nk'uko wahawe bibashe kugira umumaro mu bwami bw'Imana. Imana yacu nishimwe cyane. Ubwo rero iki kintu nashatse kugitindaho kubera yuko nabonye kimaze kwica abantu, kandi uko ugenda uzamura ibiciro niko Imana ibona yuko hari abandi yagombye guhagurutsa. Hari umukozi Imana yajyaga atubwiriza ngo niwibona uhagaze mu murimo ujye wumva ko ari ubuntu wagiriwe, kandi wumve ko Imana ishobora kuba yahagurutsa n'abandi bakurusha no kuvuga, bakurusha no gucuranga, bakaza bagakora umurimo. Kubw'ibyo ngibyo ujye ubikora ubikunze kandi ubikorane umwete, kuko birivuga ngo iki? Ngo ibisonga by'umwami ngo bishakwaho ko biba ibinyamwete. Imana yacu tugire neza. Haleluya, haleluya. Twari tukivugira rero kuri iki kintu cy'impano z'Imana, aho Pawulo yandikiraga Timoteyo ngo ndakwibutsa ngo ujye usesa impano z'Imana ziri muri wowe. Imana yacu ishimwe. Nari nkiri kuri ya jambo nibazaga ngo mbese abantu bose bazi impano zabo? Mbese uzi impano iba muri wowe? Impamvu iki kibazo nkibaza nuko nanjye hari igihe natinze kubimenya, hajya nibaza mbese ni ibiki biri muri jyewe? Mbese Imana ivuze ngo genda usese impano y'Imana iri muri wowe, mbese ni ibiki irimo irambwira? Mbese ni ukuririmba? Mbese ni ugusenga? Mbese ni ukubwiriza ubutumwa? Mbese ni ibiki? Nkumva sinshobora kubyumva. Imana rero iza kungirira neza. Igihe kimwe twari dutaramanye n'abana, burya abantu b'Imana iyo bataranye baganira bajya bungukana, bajya bungurana. Nuko turicara turaganira n'abana twanganaga, tuvuga iby'impano z'Imana. Hanyuma birangira ngiye mbabwira ni ukuri numva ntazi ibyo ari byo, numva nta kwizera ngira, numva nta mpano y'Imana iba muri jyewe. Bakajya bambwira bati nyamara rwose zirahari. Nkahabwa ni rwose numva ntabyumva, nk'uko ahari nawe kuri uyu munsi nshobora kuba ndi kukubwira ngo genda usese impano y'Imana iri muri wowe, hanyuma ukumva ahari ntayuzi. Ariko Imana yacu itugire neza. Nuko rero muri kwa gutandukana n'aba bana twaganiraga, njya kuryama numva afite umubabaro mu mutima, numva mbabajwe no kuba ntazi ibintu bibera muri jyewe. Hanyuma rero ndyamye, Imana ingirira neza ndarota. Hari igihe iyo byabaye ngombwa njya ndota, ntago bimbaho kenshi, ariko nabonye hari igihe Imana ijya ibikoresha iyo bibaye ngombwa ko yivuganira nanjye mu buryo buri direct. Hanyuma rero ndyamye sinziriye, ngo ngiye kubona ngo mbona nyine ngo abantu baje kunyica. None ngo mbonye ngo baje kunyica muri za nzozi, ngo nkajya mpamya cyane, nkajya mbabwira ngo ntacyo bitwaye, ngo naho napfa ngo hariho igihugu cyiza ngo Imana yateguriye abizera. Nkumva ngo kunyica ntacyo bivuze, kubera yuko hariho igihugu Imana yateguriye abizera. Nkumva kunyica ni irembo rinshyikiriza hahandi. Ngo ndahamya mu nzozi ubwo nari sinziriye, ndahamya mvuga igihugu Siyoni, mvuga ukuntu Imana yakirimbishije, mvuga ukuntu kujyayo binejeje. None numva ijwi, numvaga icyo gihe sinziriye, numva ijwi rirambajije ngo ariko ubundi icyo gihugu wigeze ukigeramo? Ndavuga ngo sinigeze nkigeramo. Ngo none se ngo ni igiki kigutera kugihamya gutyo niba atari ukwizera? Ubwo ijwi riba risobanuye ko mfite kwizera, kubera yuko nahise nanasobanukirwa ko hariho ibyiringiro byinshi njya ngira, nkumva ni igitsikamutima by'ibintu ntaranabona. Kuvuga ngo hariho Imana Data, ngo ndimo ndamaranira kugira aho dutanguranwa, ngo mpabwe ingorano zo guhamagara kw'Imana. Hari ibintu utahamya uramutse udafite kwizera. Hariho byinshi kandi numva uko iminsi igenda ishira, numva ngenda ndushaho kubyumva, nkumva Imana igenda irema kwizera muri jyewe. Naho imiriro yaba irimo iraka, nkabona ibintu Imana irimo itegura ni byiza imbere. Imana ishimwe. Ubwo hari muri izo nzozi numva ijwi rirambwiye ngo kuba ndi guhamya igihugu
cyo mu ijuru ururembo Siyoni ntarabona, ngo ni ukwizera Imana yashyize muri jyewe. Nuko rya jwi ngiye kumva numva rirongera rirambajije, nari nsinziriye, rirambaza ngo mbese Alice, ngo waguhagarika ngo imbere ngo yaba abanyeshuri nigaga muri segonderi ngo wabwirize ijambo ry'Imana wabikora? Mu nzozi ndavuga nti rwose nabikora, kandi koko nkumva nabikora. Ijwi rirambaza ngo waguhagarika mu itorero ry'iwanyu aho wakirijwe ugahagarara imbere y'iteraniro ukababwiriza ijambo ry'Imana wabikora? Nawe ndavuga nti ni ukuri ndumva nabikora. Rya jwi numva rirambwiye ngo none se, ijwi riraceceka. Hanyuma rero nicuye niho naje kumva, ndavuga ni uzi ko muri gihe hashobora kuba harimo impano yo kubwiriza ijambo ry'Imana, kuko niko nabyumvise. Nanicuye koko numva rya jwi ryambazaga ngo mbese wahagarara imbere y'iteraniro. Numva uretse n'imbere y'iteraniro, n'imbere ya stade yuzuye abantu benshi, numva wakwensitara mikorofone, hanyuma nkinginga Imana ikampa ijambo ko niyo nyiri ijambo. Ubwo nicyo ndi bukigarukeho, ntabwo izi mpano ari izacu. Wowe uba uri igikoresho, icyo ukora ni ukwemerera Imana ikagukoresha. Ubwo rero nkumva Imana imbwiye ngo ugenda uhagarara imbere ya stade, ugende uvuge ijambo ry'Imana. Imana ikaba yarimpaye, numvise koko nabikora. Numva ndabisobanukiwe, ku buryo iyo Bibiliya imbwiye ngo ndakwibutsa gusesa impano iri muri we ngo yake, nanjye mpita ntekereza ngo Umwuka hari ibyo yambwiye, Imana impa imbaraga mbashe gukoresha impano ziri muri jyewe. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ubwo rero nkunda kwivuga, nkavuga ibyanjye kugira ngo wenda mfashe na wa wundi nari busige mu rujijo yibaza ngo bigenda gute. Ejo bundi hari mwene data wansobanuriye, arambwira ngo hari igihe ushobora kubibwirwa n'Imana urimo usenga, kimwe n'uko abantu bashobora kubikubwira, bakakubwira bati nyamara iki kintu tubona kiri muri wowe, uramutse ugihaye umwanya cyatanga umusaruro. Imana ishimwe. Ubwo rero muri uyu mwanya njye nibuka abakozi b'Imana, Imana yagiye impuza nabo, bagiye bamfasha gukura. Ntabwo ndagera kure, ndacyakeneye kwigishwa, ndacyakeneye no gukura. Ariko urumva icyo gihe nari umwana, ariko nagize umugisha wo kubona abandera. Imana ishimwe. Nkiri kuri ibyo wenda reka ninjire ku ijambo nise ngo impano zirarerwa kugira ngo tubigendemo. Umuntu ashobora kuba afite impano y'Imana ariko atabona umurera, ya mpano igakomeza ikorera hasi. Imana yacu ntihabwe icyubahiro. Nagiye ngira umugisha wo kubana n'abakozi b'Imana beza, akaguha umwanya, agahera muri nibature, akakubwira ngo mbese watuganiriza ku ijambo ry'Imana. Hari n'igihe bajyaga badutungura, akatuvuga ati reka runaka tumusengera tuganiriza ijambo ry'Imana. Bwari uburyo bwo kuturera no kudutinyura. Agahera muri nibature, amasengesho ya mu gitondo. Ejo akakubwira tugende usenge, hari amateraniro yo mu mibyizi, uzasoma ijambo ry'Imana. Yanakugirira neza, wamara kubwiriza akaguha feedback. Turi kuganira ku kintu bita gusesa impano y'Imana iri muri wowe. Yakugira neza akakubwira ati hano byagenze neza, ubutaha n'iki ngiki uzakigenze gutya. Imana iha umugisha abantu bagiye baza mu nzira yanjye. Imana ntihabwe icyubahiro. Wenda reka nivugira ukuntu byo kuri YouTube byaje. Umunsi umwe twasuye abantu muri famiye, ndi kumwe n'umukozi w'Imana, Imana imuha umugisha. Hanyuma twari abantu nka 6, nuko twahateraniye. Ngiye kumva numva aravuze ngo Alice nategura ijambo ry'Imana tuganiriza. Twari abantu batoya 6 bonyine. Akibimbwira numva ijambo ry'Imana riraje. Ijambo ry'Imana narariganiriye nk'uko numvaga Umwuka Wera rimpaye. Ndarivuga, ndangije arambaza ngo ibyo bintu uvuze mbese byagushobokera ko wabyandika ku mashini? Ndamuga ni mashini nayo, computer, laptop usanzwe nkoresha. Ngo ibyo bintu uvuze byashoboka ko wabyandika? Ndagenda ndabyandika ku mashini. Arambwira ati genda ubyandike nturenze page 2 ubinyoherereze kuri email yanjye.
ndabyandika. Bukeye mbona yabishyize ku rubuga nkoranyambaga. Ngiye kubona mbona abantu babisomye ari benshi, bambwira mukozi Imana, Imana iguha umugisha. Ndavuga se burya bya bintu birashoboka? Aratangira andera anyigisha uko umuntu ashobora kwandika ijambo ry'Imana akarishyira ku rubuga, abantu bakihana. Imana ishimwe cyane ko hariho n'abantu bajya bavuga ko ahantu baba hataba isengero, badafite uburyo bwo kwiga ijambo ry'Imana mu nsengero bari hamwe, hanyuma asanga bya bintu birakora. Imana ishimwe kandi umukozi w'Imana, Imana imuhe umugisha. Igihe kiragera ndabwiriza, sotse umupasiteri wanjye arambwira ngo ndashaka kuguhuza n'umuntu wo kuri radiyo, none ukajya ujya no kuri radiyo ukavuga. Ndimo ndavuga ko nagize umugisha wo guhura n'abantu bagiye bandera kandi bakamfasha mu kwaguka mu bwami bw'Imana. Numvaga ntabishobora, nkibaza se umuntu ajya kuri radiyo, ese muri studio ya radiyo haba hameze gute? Nari ntarakandagirayo n'umunsi n'umwe, ariko kwa kundi umuntu agira umugisha wo kugira abamurera. Ndimo ndabivuga kugira ngo wenda nawe nk'umukozi w'Imana, pasiteri, mwari muri munyumva, nawe wumve ko hariho abantu wagombye kurera, nanjye numve ko hariho abantu nagombye kurera, kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Imana yacu ishimwe. Amuje n'umuntu wo kuri radiyo, ndagiye ari bwo bwa mbere rwose, numva nanatitira, afite ubwoba, ariko mageze n'ukuri Imana ingirira neza. Ndabwiriza nk'uko Imana yabishyize mu mutima wanjye. Birangiye kwa kundi batanga umwanya, ngaho nimuhamagare kuri radiyo, numva hari abantu babyumvise, numva batangiye kumpamagara, numva abantu bafashe imyanzuro, nkumva umuntu avuze ati rwose nanjye Imana imbabarire, uhereye umunsi nanjye ndashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye. Rero iyo numvise iryo jambo, umuntu avuga ngo ndashaka kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye, ubundi nizo ngororano zanjye, niyo motivasiyo yanjye, nicyo kintu kinezeza. Naho haboneka umuntu umwe gusa akavuga ko yakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Umuririmbyi yavuze ngo iki? Yaravuze ngo imbere ya ntebe ngo nzahagararayo, ngo nzaba njyanye iminyago nyishyikirize Yesu. Imana ishimwe. Ba bantu bose wabwirije bagakizwa, bose ngo bazaza ari iminyago, ugende ubashyikirize Data. Imana ishimwe. Niyo mpamvu navugaga ngo iyo uparitse impano yawe, hari ibintu byinshi biba birimo bipfa, wagombye kuba urimo urazura. Imana yacu ishimwe. Ntiwumva kuri radiyo ngiyeyo, noneho bampaye buri munsi umwe mu cyumweru. Urumva ntabwo biba byoroshye, nyine bigusaba guhora usenga winginga Imana, Mana mpa ijambo. Ntabwo kubwiriza byoroshye, kimwe nuko nawe muri ya mirimo yawe Imana yaguhaye, wenda nishaka ifate nko gusengera abarwayi. Ntabwo wasengera abarwayi utasenze, ntiwabasengera uri mu ntege nke. Bigusaba ko nawe uba uri mu mbaraga z'Imana kugira ngo ubashe gusengera ba bantu. Ntabwo wahanura. Hari imirimo myinshi y'Imana umuntu akora ari uko yabanje. Imana ishimwe. Nuko igihe kimwe ndi kuri radiyo, Imana impuza n'undi mukozi w'Imana, arambwira ngo ariko uzi ko ibyo bintu uvuga kuri radiyo umuntu yabigushyira no kuri YouTube? Ntiwumva ubwo ni kwa kundi umuntu agenda yaguka. Ndatangiye ngiyeho, n'uyu munsi naje kandi numva nkomeje, kubera yuko nzi ko harimo ingororano. Imana yacu ishimwe cyane. Twari turimo kwivugira kuri iki kintu cy'ukuntu impano zirerwa. Bivuga ngo nk'uko umubyeyi aba afite inshingano zo kureba abana be, akamenya impano ziri muri bo, niko n'umupasiteri, umukozi w'Imana, mwarimu, umudiyakoni baba bafite inshingano zo kwidantifiya mu bakristo bafite, bakamenya impano ziri mu bakristo, hanyuma bakabarera. Imana ishimwe. Hariho umuntu umwe wavuze ngo umuyobozi mwiza ngo nutegura abazasigara bakora mu gihe wazaba atagikora. Imana ishimwe. Umuyobozi mwiza nutegura abazamusimbura. Ubwo rero
abazasigara ari abapasiteri, abazasigara ari abakozi b'Imana, ni abantu bagiye bigishwa neza, bakaba barahawe uburere bwiza, barabonye gikurikirana kugira ngo nabo bazashobore guherekeza abandi bazavuka nyuma yabo. Imana yacu itugire neza. Ubwo rero twarimo twibaza, hariho igihe umuntu aba ariho agikizwa cyangwa se akirera. Muri iki gihe hari ikibazo kirimo kivuga ko abantu bakizwa muri iki gihe basa nk'abirera, donc badafite gikurikirana. Umuntu aheruka bamwigisha ku gice cyangwa se bamwigisha umubatizo, niba koko yarahanyuze agaheruka ibyo ngibyo, ntazabone umusura, ntazabone umwigisha, nawe yaba ari inyanda atagera no mu rusengero, bigasa nkaho bihumiye ku mirari. Ariko uyu munsi nk'uko Pawulo yavuze ngo ndakwibutsa kumera nk'uwatsa umuriro, ugakangura impano y'Imana iri muri wowe. Uyu munsi Imana yongere idukangure, impano z'Imana zongere zake. Erega izo mpano zose twavuze ziramutse zikoreye mu itorero, buri kintu cyose cyabona nyiracyo. Ziramutse zikoreye mu itorero, buri murimo wose wabona uwukora. Imana yacu itugire neza. Ubwo rero ndimo ndibaza ngo mbese waba washoboye gusobanukirwa impano yawe? Niba washoboye kuyisobanukirwa, ese iyo mpano yawe igikora? Niba ari oya, ubona byarapfiriye hehe? Imana yacu itugire neza. Hari ukuntu ngo Samusoni yari umunyembaraga, Imana yaramuhaye imbaraga, ariko igihe kiza kugera ya mpano ye irazima, donc imbaraga zimushiramo kubera ibyaha. Ngo ibyaha byaraje, hanyuma ngo akomeze yibwira yuko za mpano z'Imana zigikora muri we, ariko ngo zarazimye. Ngo igihe kiragera ngo arikunkumura, ngo yibwira yuko ari bwisohokere nk'uko yari asanzwe asohoka, ngo ariko ntiyamenya ko ngo Imana yamuretse. Imana yacu itugire neza. Hari igihe rero umuntu, abantu baba bari basanzwe bamuzi nk'umuhanuzi, bamuzi nk'umuvugabutumwa, bamuzi nk'umuntu Imana ikoresha ibitangaza, ariko atabyitwaramo neza, igihe kikagera ya mpano ikazima. Imana yacu itugire neza. Ubwo rero Imana ishobora kuzimwa n'intege nke, n'ibyaha, cyangwa se kujya kure y'Imana. Imana yacu itugire neza. Ariko uko ugenda wegera Imana, niko za mpano zawe zigenda zibyuka. Uko ugenda wegera Imana mu buryo bwiza bwo gusenga, niko impano z'Imana zirushaho gukura muri wowe. Imana yacu itugire neza. Ubwo rero Pawulo ati ndakwibutsa ko ukwiriye gusesa impano y'Imana iri muri wowe. Imana yacu itugire neza. Muri iyi minsi abantu bafite inzara y'Imana, abantu bakeneye ijambo, kubera yuko ku mbuga, wenda reka nivugira ubu buryo, umukozi w'Imana ntashatse kuvuga, yagiye amfasha, arambwira ngo iri koranabuhanga ryaje, amatelefone yaje, ni uburyo twagombye gukoresha bwo kugeza abantu kuri Kristo. Imana yacu ishimwe. Yenda umuntu yambwira ati se muri ino minsi nakwatsa impano y'Imana iri muri jyewe gute? Ko insengero zifunze, ko abantu batagiterana. Ariko hari umuntu muri bizinesi wambwiye ikintu gikomeye, ni umucuruzi. Yarambwiye ngo iyo watangiye gucuruza niho ugenda wunguka ibindi bintu bishyashya wakongera muri bizinesi yawe cyangwa mu bucuruzi. Arambwira ati ushobora gutangira ucuruza imigati, ariko igihe kikazagera ukabona yuko uramutse uzanye n'icyayi cyangwa ji, ariho ya migati yawe yazaribwa. Ukazava kuri ya migati ukagera ku mandazi, ukagera no ku bindi. No mu mpano z'Imana, uko ugenda wegera Imana, niko ugenda umenya ubundi buryo wakoreramo Imana. Reka wenda nivugire mu buryo bw'ivugabutumwa. Jya nkunda kwitegereza kuri status z'abantu, cyangwa se stati ku bantu bafite za smartphone, cyangwa se bakoresha za WhatsApp. Nkitegereza, nabonye nabwo ni ubundi buryo bwo kuvuga ubutumwa. Imana ishimwe. None ukabona mu gihe umuntu yakabaye avugaho ubutumwa,
arimo arashyiraho wenda ibitutsi, arimo arashyiraho muranyanga muzantwara iki, mujye mundeba nitambukire, abantu baratambuka imbwa zikamoka, donc ibintu bidafite icyo byunguyeho ubwami bw'Imana. Uwo mukozi w'Imana wagiye amfasha yaranyigishaga ngo nukora ikintu ujye ureba niba hariho icyo cyunguye mu bwami bw'Imana. Mbese ikintu postinze hariho icyo kiri bwungura umuntu uri bukirebe. Hari n'abo ngiye nyura mu gikari nkababaza ngo mbese iri jambo ryanditse hehe muri Bibiliya, ari nk'uburyo bwo kumubwira ko yagombye kuba hari ikindi yashyizeho, kuko hari igihe ngewe njya ndeba ibyo umuntu yanditse nkirirwa nafashijwe. Imana ishimwe, haleluya haleluya. None ibyo bintera umwete w'iki wo kumva yuko kuri stati yanjye hagombye kujyaho ikintu kiri buze gufasha ukireba. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ubwo rero mu buryo bwo kwaguka mu mpano, mu buryo bwo kwaguka mu gukorera Imana, n'icyo ngicyo narakimenye. Havuga ngo nubwo insengero zifunze, ariko mbona iyo nshyizeho ijambo nibura abantu 200 bararisoma, ngasanga abantu 200 nta hantu nari buze kubakura, ariko rya jambo iyo riherekejwe n'umwuka w'Imana ribasha kugira icyo rikora, cyangwa se rikungura umuntu wari uryumvise. Imana yacu ishimwe. Icyo ngicyo ni kimwe, uretse ko n'Imana yakinguye imiryango, hariho imbuga nkoranyambaga bakeneye ibintu bashyiraho, bakaba babishyizeho nk'umurimo wabo, ariko nawe ukaba uzi ko nibura hari umunyabyaha riri buze gukora ku mutima, hanyuma agahindukira. Imana yacu ishimwe. Bibiliya yambwiye ngo iki, ngo hariho uburyo bwinshi bwo gukorera Imana, nyamara umwuka ubakoreramo ni umwe, kandi ngo buri wese agahabwa ikintu kimwerekanaho umwuka. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Umunsi w'ejo nibutse ikintu, hari igihe nibutse nkiri umwana, nigaga nko mu wa 2 segonderi, nigeze kumva abantu baraza barambwira bati rero Imana yavugiye mu iteraniro ahantu mu Gakinjiro, iravuga ngo igiye gutuma abantu ngo bajye kuvuga ubutumwa bwiza mu mahanga. Nari umwana mutoya, niba impano yari yaratangiye kwaka ntabwo mbizi, maze babimbwe numva narigaga nko mu wa 2 segonderi cyangwa mu wa 3, numva ibintu biratse muri jyewe, ndatangira nkajya nirirwa ndira, nkajya nirirwa ndirimba ngo umwami ngo nantuma ngo sinzavuga ngo ndananiwe. Nyine numva ndashaka kugenda, mu by'ukuri ntago nari nzi ngo nzagenda mvuga iki, se hari ururimi nari kugenda mvuga. Reka njye numvaga nyine hari korasi bajyaga bavuga ngo yewe mukobwa ngo umwami ngo nagutuma, ngo akagutuma kure, ngo ntuzavuge ngo ndananiwe. None bakajya bikiriza ngo jyewe nzahita ngenda, maze navuga ngo jyewe nzahita ngenda, nkarira ngahogora. Nuko ndagenda rero njya kureba abapasiteri mu Gakinjiro, ndakana gato ndakomanga nti pasiteri bati se yewe mwana bite kuje hano uragenzwa n'iki? Nuko ndababwira nti rwose ikintu cy'ingenza, ntibambwiye ko Imana yavuze ko ishaka gutuma abantu mu mahanga kujya kubwiriza ubutumwa bwiza, kandi nanjye ndumva ashaka kugenda. Ntago njye nibuka icyo bambwiye, niba barandebye akavuga ataka n'akana, sinjye nibuka igisubizo bampaye, ariko nyine naratashye, nyine nta nk'umuntu wumva ko bitazashoboka. Ariko naje gusanga Imana ari umukozi w'umuhanga. Haje imbuga nkoranyambaga, mu gihe nibwiraga ko ari ngombwa kurira indege, nasanze hariho uburyo bwinshi umuntu ashobora gukoreraho Imana, hanyuma akagura ubwami bw'Imana. Imana ishimwe. Niba warahawe kuririmba, ririmba nka kwa kundi Dawidi yajyaga aririmba abadayimoni bagasohoka muri Sawuli agacuranga. Niba Imana yarabiguhaye, genda ubikora ubikunze, kuko uzagororerwa. Imana ishimwe. Hari n'igihe wakeka ko inaha mu isi nta bihembo bihari, ariko Petero yabajije Yesu ati nkatwe ko twasize ibyacu tukagukurikira, harya bizagenda gute? Ngo Yesu aramuga ngo mukiri inaha mu isi muzakubirwa 100 muhabwe n'ubugingo buhoraho. Ndimo nsoza, nagira ngo nkubwire ko Imana yacu izi guhemba. Haleluya haleluya. Ahari hari igihe uvuga ngo izi mpano ziravunanye, igihe twikorereye intebe tujya mu makoseri, igihe nakavugiye Imana, igihe nagasenge. Oya, Imana yacu izi guhemba. Iyo somye muri Bibiliya sanga Imana izi guhemba.
ahantu hose birivuga ngo iki, ngo dore ndaza vuba, ngo nzanye ingororano, ngo kugira ngo ngororere buri wese ibikwiriye ibyo yakoze, ngo ndi Alufa na Omega. Imana ishimwe. N'ingero Yesu yitangiraga yavuze ngo umuntu ngo wagiye kure, ngo mu gihugu cya kure, ngo asigira abantu bose ngo itarano, ngo igihe kigeze aragaruka. Ibintu byose Bibiliya imbwira yuko hariho ingororano ku bakozi, kandi Bibiliya ikambwira yuko ngo umurimo wose nakoze nk'ukunze ari wo nzahemberwa. Mbese wamaze gusobanukirwa impano ziri muri wowe? Ishobora kuba imwe cyangwa se ikaba nyinshi. Hari igihe nkiri umwana najyaga numva oya Mana wampiye impano, wampiye oya, ngo Umwuka Wera ngo niwe ugenera buri wese akurikije ibyo ashoboye. Buri ibyo Imana itaguhaye nuko yabonaga utabishobora. Wowe icyo Imana igukeneyeho ni ukuba igikoresho cyejejwe, Imana ukabona uko ikorana nawe. Imana yacu ishimwe. Reka twinjire mu mwanya mwiza wo gusenga, hanyuma icyampa Imana ikagusobanurira iby'impano yawe, cyangwa niba unayizi ukongera ukayibyutsa. Nta mpamvu n'imwe yo gutaba, kuko no muri iki gihe bimeze gutya, ijambo ry'Imana riravugwa, abarwayi barasengerwa, za mpano zose zirimo zirakora, ahubwo Imana yongera izibyutse mu itorero kugira ngo bya bindi byose bitazamukira guhereza Imana icyubahiro, bicishwe bugufi. Imana ishimwe. Icyo nakwibutsa cyo ni uko ku mbuga nkoranyambaga ibintu byagura ubwami bw'Imana ari bikeya. Ariyo mpamvu niba Imana yaraguhagurukije, nawe wagombye guhagurukana umwete, nanjye ngahagurukana umwete, tugakora kuko Data naza azatugororera. Imana ishimwe. Reka dusenge. Mana, turagushimye kuri Imana nziza, turagushimye kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye ngo twongere tuvugire imbere yawe. Turifuza ko impano ziri muri twebwe zakongera zigakanguka mu itorero, imirimo y'Imana ikongera igakoreka, za mpano zo guhishurirwa, kwerekwa, guhanura, kuvuga mu ndimi nshya no kuzisobanura, ijambo ry'ubwenge no kwizera. Biriya byose nibyo byatuma itorero rihagarara neza mu gihe ngiki. Niyo mpamvu tukwinginze, nk'uko umuririmbyi yavuze ngo Yesu turakwinginze ngo wohereze abakozi bawe. Reka igihe ngiki wongere ukangura impano ziri muri twebwe, uduhe imbaraga zo kugukorera Mwami muri iki gihe kibi cy'ubugoryi kigoramye. Urakoze kuri Imana nziza. Sengera impano zabo zari zarasinziriye, wongere ubakangure Mana. Ndakwinginze wongere utwuzuze imbaraga kugira ngo tubashe guhangana n'imyuka mibi yo muri iki gihe. Urakoze kuri Imana nziza, kandi ko ariwe Mwami nyiri itorero. Komeze kutwagura muri byose. Dusabiye umugisha Zaburi nshya ndetse n'ibindi n'ahandi hose bakora, kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka. Tange byose bikwiriye kugira ngo uyu murimo urusheho kugera naho utaragera. Urakoze ko Imana yaduhamagaye. Tukugireho umugisha muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Amen.